Haleluya. Nitwa Marigarita Nyiravuganeza, ku ivuko ni Indago, aho nashatse ni Butare muri Nyakagezi, Imana ihabwe icyubahiro. Ubwo ni ukuvuga ngo ndi umudamu ushima Imana iby'Imana yankoreye. Mbyaye inshuro 9, mfite umugabo umwe, babiri abana baratashye, narabashyingiye mu ijuru. Haleluya. Isezerano rishya. Ubwo rero nkaba nshima Imana iby'Imana yangiriye neza, ntanga ubuhamya nshima Imana, mvuga ubutumwa, ibitangaza by'imirimo Imana igenda ikora. Navuga uburyo nakijijwe, uburyo nageragejweho n'ababyeyi, uburyo ntaryaga, uburyo ntaryamaga, uburyo nabundabundaga, ibyo nabivuga bwacya bukira. Imana ihabwa icyubahiro. Nkavuga uburyo nakoze mariage n'umutware turi abakene, ntacyo kurya, ntacyo kunywa, ntacyo kwambara. Imyenda nambaye yaturutse hano i Kigali, aha ni Nyamirambo, n'ikanzu nambaye y'ivura yaturutse. Imana ihabwa icyubahiro, ndi muri Butare. Ibitangaza Imana yankoreye rero, natwise inda, Imana ingira neza nyibyarira i Butare, abana bagera muri 3. Uwundi Imana yangiriye neza cyane, naramusamye, maze kumusama mu ntambara, intambara iri kuba, nikubita hasi, maze kwikubita hasi inda isa nkaho ibusha, biranyobera. Ababyeyi barabyara, bamaze kubyara mbona abana babo baricara, jye sinabyara, ahubwo kagenda nserebera bateze kutabyaye. Ndavuga nti sinzi impamvu, kandi nzi neza ko nari mfite inda. Ntangira kujya mva amaraso mu kanwa no mu mazuru, abantu bampima, abaganga bakavuga ngo ndabeshya nta nda afite, ngo ahubwo ni uburwayi. Ubwo burwayi rero narabubanye, nduma. Nyuma yaho barambwira ngo urwaye ikibyimba kiri mu rubavu, none icyo kibyimba ukuntu tuzabigenza, tuzakubaga. Nari ndi Bukavu, banga kunshisha mu cyuma ngo barebe ko ari inda. Barambwira ngo umuntu utarize aba ari umuswa, mada witubeshya nta nda ufite. Baranagiye rero ntibanshisha mu cyuma, banjyana kuri burankari, ngira umutware wanjye ngo ndagiye, ubwo ngiye Imana indengere uzanderere mahombe. Haleluya. Naragiye nuzuye imbaraga zisumba byose, banshisha mu cyuma, ntibanshisha mu cyuma, ahubwo barangarika, barambaga, kuko ni ubwa mbere nari mbibonye. Bansatuye basangamo umwana, bamaze gusangamo umwana bamukuyemo, barongera sinzi uko babigenjeje ubwabo mu bwenge Imana yabahaye, bongera bamushyira mu gitereko. Bigaragara ko yabusha akajya mu rubavu, bakavuga ko ari ikibyimba, kandi atari ikibyimba, ari uruhinja. Haleluya. Bamaze kumutereka neza mu nda, barongera barandoda, bamaze kundoda bankura ku itseta, bongera ku gitanda. Bamaze kunshyira ku gitanda, ndatangira ndaribwa mu nda, ndaribwa mu nda, ndababwira ngo mu nda haranyishe, ndapfuye. Bahise batelefona umuzungu ngo igitanda inomero izi n'izi, umubyeyi we ari gusamba ameze nabi. Arababwira ngo umudamu namubaze ngo usanga mu ruhinja, musubiza mu gitereko ngo niba byanze mumuhe urushinge urunuru, umwana apfe amuvemo nyina abeho. Mbaje baravuga ngo bagiye kumuha urushinge ngo asanze ari uruhinja. Nahamagaye Imana yo mu ijuru, ndi Imana Nyiringabo. Umwana bavuze ko ndi umuswa, bavuga ko ntize, ntafite uruhinja mu nda, none umwana aragaragaye, ndashaka ko nzamubyara, amahanga agahurura, abantu bakabibona ko mfite uruhinja. Amina. Umwana rero bampaye urushinge, bamaze kuruntera, urushinge rwa mbere umuti, ahubwo mpita ntuza, umwana yonka neza mu nda. Namaze amezi 3, maze kumara amezi 3 naramubyaye. Baravuga ngo igihe cyo kubyara ngo bazahita banjyana i Bukavu ngo barebe ko nabaho cyangwa se umwana akabure wabaho, ngo ntibishoboka, ntabwo namubyara neza. Ibise byaje nk'ibintu bidasanzwe, byoroshye. Igihe bakivuga ngo banjyane i Bukavu, umwana ambwira umuganga ngo mugabo wansuzumye ukandebera, arangwa ngo Margarita wibeshya ntabwo urabyara. Ndabwo mbabara bijya kurya utansuzumye, ngwino ndebere. Yaraje ayambaraga, igihe amaze kwambaraga ahita ahamagara abaganga ngo nimuze mufashe uruhinja. Haleluya. Mbyara neza, mbyara umwana w'umukobwa witwa Iradukunda Rebeka. Imana ishimwe. Umwana ndamubyara, amaze kumubyara Imana ihabwa icyubahiro. Namushyize aho ngaho, ndahamagara abaganga nabo barizana, bagati wa mubyeyi kuko yabyaye umwana muzima, twubaga bidashoboka. Ni ukuvuga ngo naragiye, icyanteye agahinda kikantera umubabaro, nubaga bidashoboka. Nuko bavuga ngo mu nda haraboze, ngo ntibishoboka kuko bambaze bakateranya, mu nda hagiye haba ibintu by'ibibyimba, ibintu bitameze neza ngo sinzabaho, ariko nabayeho, umwana wanjye abaho. Imana ihabwa icyubahiro. Iryo ni ishimwe rikomeye, ni ibintu navugira Imana. Mubyeyi utwite, mubyeyi ndahesemo, komera, shikama, tuza ku Mana yo mu ijuru, iza gukora imirimo, iza gukora ibitangaza, kuko ari Imana ikomeye. Ikindi Imana yankoreye gitangaje, haleluya, nabyaye umwana amaze kumushyira ku isi, ndamukikira, igihe kigeze nsanga ntabwo yuzuye, nta gitsina yari afite cyuzuye, kandi ari umukobwa. Njya kwa muganga ndabibereka, barambwira ngo ibi bibaho ariko uyu nguyu ntibisanzwe, ntibishoboka, genda umutungo uko umubano uko nguko, kuko nujya mu bantu bakomeye, abaganga batusumbije barebe, ariko ntibishoboka kuko ni karemano. Narajya aho ngaho, naho nagiye naricaye ngo Mana, wampaye umwana Rusi umwe igitsina, yarihagarikaga gusa, ariko noneho imihango yagaciye nta hari hahari. Barambwira ngo ni mubano uko nguko, namureba ngaturika nkarira. Imana yo mu ijuru ikoresha umuntu w'icyangugu, aravuga ngo wa mubyeyi n'umutware we, Imana igiye gukora igitangaza iwanyu mu rugo, abantu bazatangara, abantu bazumirwa. Umwana wega gukambakamba, yicara ku kibero, akajya ajya inzara akarira, akanshima akarira. Igihe cyarageze nkajya ijwi riramanuka ngo nindebe, ndeba ku gitsina cy'umukobwa wanjye, haleluya, mbona atangiye kwaguka, murabona ururo birasimbuka, murabona ishaka birasimbuka, murabona urushaza, umwana murasimbuka, mubona nk'ijisho uko umuntu riteye. Imana iramwagura, haleluya, haleluya. Ngiye kubona mbona umwana arikuruka, akora ibintu by'umuhondo, ibintu by'umutuku, ibintu by'umukara, ibintu by'umweru, bigasamuka, nkatega ikiganza nkabitega, bigatigita nk'igi, nkabimena gutyo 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 gutyo. Igihe kiragera mbona umwana aratuje, mbona kura ntakirira, haleluya. Igihe cyarageze rero, ariko igitangaza mbibwira ababyeyi, barambwira ngo ninjye kwa muganga bamushishe mu cyuma, ndavuga ngo ntibishoboka. Iyo amusanze mu rugo ntagiye kwa muganga ikabimwibagiye, ntaho ngiye. Iyo amubaze mu nda ikabizamura ikabicisha mu kanwa, nimukontorore, ikore kontorori, umwana wanjye abe muzima. Amina. Imana ishimwe, yongera ishimwe, umwana wabaye muzima. Ubu muri ibi bihe yaritahiye, yarapfuye, atafite imyaka 15, umva ko yaratangiye kuba inkumi. Ariko Imana yakoze imirimo, yakoze igitangaza, abantu bose barumirwa. Imana ikora imirimo, abantu barumirwa. Imana ishimwe kandi yongera ishimwe. Ibitangaza byanjye navuga ni byinshi, imirimo Imana inkora ni myinshi. Natwise umwana w'umuhungu, baravuga ngo ntabwo azabaho, ntibishoboka bitewe n'uko inda yari imeze. Bagiye kumbaga ndi kuri finali, bakambwira bakora mu ngo nta ruhinja bumva, ahubwo barafata agafata ikintu kimeze nk'ibuye. Ndabwo icyo kintu mukinyereke, banze kukinyereka, barambaze. Bamaze kumbaga bandira mu mwana witwa Mukwiye Daniel, ndamukikira. Ubu ni umusore afite imyaka 20, amina, imyaka 20. Bantu b'Imana, bakozi b'Imana, Imana ni nziza, bakozi b'Imana, Imana ifite ubutware, bakozi b'Imana, Imana ifite ubushobozi, Imana iriho. Imana mujye mureka tuvuge ubuhamya bwubaka benshi, burubakika, abantu bagashikama, abantu bagakomera, abantu bakanezerwa, abantu bataye ibyiringiro bakabigarura. Nimugarura ibyiringiro, utwitewe komera, utwitewe akabontu uzabyara, ngwinda barayizinze, ngwinda barayiziritse, ngwinda barayiboshye. Uwiteka arabahora, Uwiteka aragombora, Uwiteka arakomeye. Imana ni nziza. Ibyo umwana w'umuntu atakora, ibyo abaganga batakoze bakavuga ndi umuswa, Imana yabikoze. Ibyakoreye Daniel mu rwobo rw'intare yabinkoreye. Abatubanjirije bajya bavuga ibitangaza. Iyo Imana ivuga imirimo, nanjye muri genda nezerwa. Yankoreye ibitangaza, inkorera imirimo, haleluya. Mfite ubuhamya bwinshi, navuga byinshi, tuzongera tubonane, tuzongera duhure, tuvuge imirimo, twubakike, twubakane twese, twuzuye umwuka wera. Imana iriho, Imana irakora, Imana iravuga, Imana iravuga, Imana irakora, igakora ibitangaza, igakora imirimo, abantu bakishima, haleluya. Ndumva narekera aho ngaho, nzagaruka tuvuge Imana. Muntu utafite ibyiringiro bigire, udafite ibyo kurya izabiguha. Imana ikanyambika, Imana ikangaburira, Imana ikanezeza. Baragutekereza bakubwira ngo ruriya rugo ruzabaho gute, ariko tubaho. Izaba abo bana nabyaye hari nacukirije amezi 3, yabara amezi 3 waba utwite, umugabo akavuga ngo kuzusamye vuba, ngo simbishaka, simbishoboye, simbyifuza. Ariko n'Imana igabura igatanga izo ntanga umuntu akabyara. Mwituma ababyeyi badatwita, niba afite umwana mu nda ukamubuza amahoro ngo ntabwo kujya abona puranga none umusamye ute? Oya, muturishe, umwihanganishe, umwubake, yubakike, abyara umwana muzima. Ntabwo nawe nkwiye kujya mubyara 9, mbyara umwana w'amezi 3, same inda umwana afite amezi 3 nawe abeho, bose babe bariho. Ni Imana rero ituma batwita igatuma banabyara. Nimushikame, nimukomere. Amina. Neke senga Imana yo mu ijuru, ubuhamya burahari bwinshi bwinshi. Imana ishimwe. Nyakubahwa Imana, ndagushimiye, ndaguhimbaje, nyaguhimbazwa. Abantu bose Mana bakubahisha, bavuga kuri muzi muri rubasha, nta cyakunaniye, uri Mesiya, uri igitare, uri ikirangirire. Komeza Mana kutwubaka mu mitima yacu, twaguke, tuzi umwuka wera, tuzi ukuri n'urukundo n'ubugwaneza. Turagushimiye, turaguhimbaje mu izina rya Yesu Nazareti. Amen. Isezerano rishya.